murakoze twongeye guhikaze abashyitsi dufite muri iki kiganiro tujye kugirana kandi twongeye no kwifuriza umunsi mwiza abafite ubumuga bose mu gihugu cyacu ndetse no ku isi yose nk'uko mubizi ku itariki eshatu z'ukwezi kwa 12 buri mwaka isi yose n'u Rwanda by'umwihariko twizihiza umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana cyangwa se wagenewe abafite ubumuga mu Rwanda rero uyu mwaka uyu munsi mukuru wijijwe kuri ubu gihugu Kigali ariko natwe twashobye pe gatagara igikondo twateganije ibikorwa bitandukanye byo kwizihiza uyu munsi harimo n'ikiganiro nk'ikingi kugira ngo abadukurikiye kuri televiziyo n'abazumva amajwi yacu binyuze mu bindi bitangazamakuru bazakira ubutumwa twageneye abadukurikiye njyewe rero nitwa Ntezirya Jean Pierre abandi umuyobozi w'ikigo cyacu pe gatagara ishami rya Gikondo nkaba mfite abo turi buganire babiri nabo bari buze kubibwira bakanabwira nabo baturutse murakoze cyane nitwa Jean Baptiste Murema abandurutse mu muryango witwa Nidor Nidor ni ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda nkaba nshinzwe umushinga werekeranye n'ubuvuzi ndetse n'uburezi ariko by'umwihariko nk'abandi n'umujyanama mu bijyanye n'amategeko murakoze njye nitwa André Sekambabaye aba ndi umukozi wa HVP Gatagara ariko by'umwihariko nk'aba nkuriye umushinga HVP Gatagara iterwamo inkunga na Union Européenne umuryango w'umwe bw'ibihugu by'i Burayi biciye umuryango w'Abadage witwa CBM akaba ari umushinga w'imyaka itatu uhera muri 2022 ukageza muri 2022 akaba ari umushinga ufasha abana bafite ubumuga bwo mu mutwe kubasha kugira ngo uburenganzira bwabo nyine bwibanze kujyanye n'uburezi bwubahirizwe tukaba rero wenda turi bugira icyo tuza kubiganiraho muri iki kiganiro kigufi murakoze HVP Gatagara rero ishami rya Gikondo kuri uyu munsi ku itariki eshatu z'ukwezi kwa 12 tunejejwe cyane no kwita ku bantu duha serivisi z'ubuvuzi cyane cyane tubifuriza umunsi mwiza nk'uko twatangiye tubivuga ariko tugira ngo tunangire ubutumwa dutanga hari abadamenyereye cyangwa se badafite amakuru yo kuri HVP Gatagara ishami rya Gikondo ubundi nk'uko abamubizi bamwe na bamwe HVP Gatagara ifite ibigo bitandukanye kuri ubu tubabwira ibigo bitandatu hari HVP Gatagara i Nyanza hari naho HVP Gatagara yavukiye ishinzwe na Padiri Frepon nyakwigendera hari mu 1960. HVP Gatagara ifite amashami i Butare mu karere ka Huye ikagira amashami i Rwamagana ikagira amashami hano turi i Gikondo ikagira n'ibindi bigo bibiri kimwe kiri mu karere ka Gasabo kizwi nka Humura hafi y'ibitaro bya Ndera ikagira n'ikindi kigo kiri mu karere ka Ruhango cyita ku bantu bafite ubumuga bwo mu mutwe inshingano zacu ni uguha serivisi z'ubuvuzi abantu bafite ibibazo by'ubumuga kuva kera niko byahoze n'uyu munsi niko bikiri HVP Gatagara kandi tunatanga serivisi z'uburezi budaheza n'ubwihariye ku bantu bafite ubumuga mu bigo byacu bitandukanye birimo amashuri tugatanga na serivisi kandi zo gusubiza mu buzima busanzwe abafite ubumuga tubakurikirana mu muryango tubakurikirana aho batuye ngo tumenye uko babayeho kuri uyu munsi rero ku itariki eshatu z'ukwezi kwa 12 turongera twibutse abatugana ko HVP Gatagara yajwe ishinga no kubaha serivisi zifite ireme serivisi de qualité twifuza ko banyurwa n'ibyo tubakorera kugira ngo ubuzima bwabo burusheho kuba bwiza dufite serivisi ya orthopedie na physiotherapie turaza gusura mu kanya kugira ngo turusheho kumva bwite abafite ubumuga bahabwa serivisi mu kigo cyacu uko babona serivisi tubaha ubutumwa rero twatanga kuri uyu munsi ni uko imiryango ifite abantu bafite ubumuga n'abafite ubumuga ku giti cyabo bakwiriye kumenya ko ibikorwa bibakorerwa atari ibikorwa by'ubugiraneza gusa ahubwo ari n'uburenganzira bwabo cyane cyane ibikorwa by'ubuvuzi kuko ubuvuzi murabizi ko ari bwo bwibanze kugira ngo umuntu abashe kubaho ntabwo rero ari ibikorwa bikorwa kubera ko abantu babagiriye imbabazi gusa nubwo nazo atari mbi ahubwo ni ibikorwa bikorwa kubera ko biri mu burenganzira bwabo nk'uko amategeko igihugu cyacu kigenderaho kandi cyemera abiteganya tukaba rero twatanga ubutumwa buvuga ngo mugire umunsi mwiza kandi mukomeze muzirikane ko HVP Gatagara nta kitazakora nta n'icyo izasigaza inyuma cyatuma mugira ubuzima bwiza nibwo ubutumwa bwa HVP Gatagara kuri uyu munsi murakoze umushinga dufite nk'uko umuyobozi w'ikigo yari amaze kubivuga mu kanya
serivisi HVP Gatagara itanga ni serivisi zitandukanye harimo serivisi z'ubuvuzi akamo na serivisi zijyanye n'uburezi mu bijyanye n'ubuvuzi dukora cyane muri serivisi zijyanye na nibyo bita physiotherapy hamwe na orthopedy ariko ku bijyanye n'uburezi twita cyane cyane ku burezi bw'abana bafite ubumuga bwo mu mutwe ubwo burezi rero bw'abana bafite ubumuga bwo mu mutwe nibwo dufitemo inkunga muri iki gihe yihariye duhabwa n'umuryango umwe w'ibihugu by'Uburayi Union Européenne iciye mu muryango w'Abadage witwa CBM nuko ngo uwo mushinga ni umushinga uzamara imyaka itatu kuko nigeze kubikomozaho tukaba dutagetinga abana byibura bari hagati y'imyaka itanu n'imyaka cumi n'umunani bari muri Kicukiro kuko nkuko mubibona ntabwo twabasha gukavaringa igihugu cyose ariko byibura turashimira abaterankunga y'uko badufashije ku buryo imyaka itatu izajya kurangira byibura tuvuga ngo abana bageze nko ku 130 bafite ubumuga bwo mu mutwe babashije uburenganzira bwabo bafite bujyanye no kubona uburezi nkuko n'abandi badafite ubumuga babibona bo babashe kubibona nkuko mubizi aba bana bafite ubumuga bwo mu mutwe bisaba ko bahabwa uburezi bwihariye niyo mpamvu rero nka Gatagara ifite iryo shuri ryihariye rifasha abo bana bafite ubumuga bwo mu mutwe ariko ntabwo twabishobora twenyine nka Gatagara tutabonye byibura we n'abantu badutera inkunga babaraho bavuye hanze cyangwa se baba na leta tukaba dushimira rero na leta uruhare bifitemo kuko nubwo abo baterankunga bo hanze bahari ariko na leta turayishimira yuko idufasha mu kwishyura imishahara y'abarimu biciye mu karere ka Kicukiro dukoreramo kandi tukabasha no kuba tubona ibikoresho by'ibanze ubwo rero nk'uko uno munsi bivuga uno munsi ni ukwita cyane ku burenganzira bw'abafite ubumuga ariko tureba ku bijyanye n'uburenganzira bwabo mu kuvurwa ariko twebwe turenga kuri ibyo ngibyo tukinjira no mu bijyanye n'uburenganzira bujyanye no guhabwa uburezi bw'ibanze kikaba ari ikintu cyiza rero nk'uko umuyobozi w'ikigo yakomeje abivuga kuri uno munsi nk'uyu nguyu turatanga ubwo butumwa bw'ihumure ubwo butumwa bw'icyizere kandi tunashishikariza ababyeyi bafite abana bafite ubumuga bwo mu mutwe kutabahamisha mu rugo ahubwo babaganishe HVP Gatagara kugira ngo ibafashe tubafashe gutera intambwe bave ku rwego bariho ubu ngubu bagere ku rwego rwisumbuye kuko dufite n'abaterankunga barimo kubidufashamo murakoze cyane NIDOR ni ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga ngira ngo NIDOR itarabaho hari imiryango y'abantu bafite ubumuga itandukanye yatangiye gushingwa guhera za 1992 yaho za 2001 2002 n'imiryango igiye itandukanye harimo nk'umuryango w'abatumva ntibavuge umuryango w'abatabona umuryango w'abafite ubumuga bw'uruhu w'itatu bakunde uhuza amasantre yose yita ku bana bafite ubumuga hakaza Paralympique washinzwe imikino y'abafite ubumuga iyo miryango yose yari ihari ikora ariko ugasanga buri muryango wikorera ubuvugizi ku giti cyawo noneho baza kugira igitekerezo batari ko ijwi ryacu ntabwo rigera ku ruko tubishaka mu rwego rwo guhindura sosiyete ko tuyishaka mwaretse tukiyumbira hamwe tukagira ihuriro duhuriramo ko ari bwo ijwi ryacu ryagira imbaraga muri 2010 rero bishyira hamwe bashinga umuryango witwa NIDOR mu magambo arambuye twavuga ko ari National Union of Disability Organization in Rwanda uwo muryango rero waje ufite inshingano navuga eshatu zikomeye icya mbere ni ukugira ngo bite ku burezi izo twakwita nka thematic areas bagomba gukoramo twabonaga ko mu by'ukuri uburezi ni imwe mu mbogamizi ikomeye ku bantu bafite ubumuga iyo umuntu adafite ubumenyi tageze mu ishuri mu by'ukuri aba ari ikibazo uburezi rero ibimwe mu nkingi NIDOR igomba kwitaho icya kabiri kiza ari ubuvuzi kuko umuntu adafite ubuzima muzi n'abafite ubumuga nk'uko bagenzi banjye babivugaga umuntu ufite ubumuga aba akeneye ubuvuzi rimwe na rimwe by'umwihariko ubwo nayo iba indi nkingi ya kabiri hanyuma tuza kubona ko mu by'ukuri ntago wagira uburezi ugira ubuzima ariko udafite n'iterambere icyo twakwita nka livelihood turavuga rero reka n'abantu tuzakora ibishoboka kugira ngo abantu nibura bagire ibyo bakora biteze imbere iyo umuntu yiteje imbere burya n'ubwo buzima bwiza ashobora kubugeraho hazamo icyo kintu cya livelihood ariko haza n'ikindi dukora twita advocacy muri rusange cyangwa ubuvugizi binyuze muri izo sekiteri eshatu
tukavuga tuti ubuvugizi buriya mu bikorwa dukora atari nibyo gusa tuvuze n'ibindi byose ubuvugizi ni ngombwa kandi ku nzego zose ubwo rero ikintu cya advocacy nacyo ni dore kitaho cyane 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 ku rwego rw'igihugu aho dukora ubuvugizi kugira ngo uburenganzira bw'abafite ubumuga mu by'ukuri butere imbere nk'uko biteganyijwe aho niho dusanga muri za politike z'igihugu usanga ziduharanira ko ziba inclusive cyangwa se zibe politike zidaheza za programme zijyaho ndetse n'amategeko ajyaho ibyo byose iyo ari dokima nini ku rwego rw'igihugu iyo zidaheza aho ngaho nibura biba bitanga umurongo mwiza ko mwishyirwa mu bikorwa ryabyo bitazatera ikibazo mu by'ukuri rero navuga ko ari ibyo dukora kugeza bimaze kuba imiryango 13 ariko kugeza ubu tumaze kubona ko hari indi nayo imaze kuvuka igishaka kugira ngo ibone ibyangombwa byemewe noneho nayo ibe yasaba kuza mu ihuriro kubera yuko iyo abantu bari hamwe mu by'ukuri barafashanya bakagera kuri byinshi so dukora muri service rero izo mbabwiye ariko dukorera hafi mu gihugu hose ariko ngarutse ku byo wenda umuyobozi yavuze cyane cyane kuri HBP Gatagara ko bita ku burezi n'ubuvuzi hari byinshi dukorana ariko icya mbere duhuriraho twese nuko uburezi no gukora ubuvugizi kugira ngo na leta ibanze ibyumve yumvuga uburezi bw'abantu bafite umuga ubundi buteye buti ni biki bigomba gukorwa aha rero niho tuza tugahita tujya mu nyandiko ziriho z'impuzamahanga hari nk'amasezerano ya mpuzamahanga ku burenganzira bw'abantu bafite umuga hari constitution hari n'amategeko yihariye mu gihugu ku bantu bafite umuga noneho tukerekana izo ngingo z'umwihariko kugira ngo uburezi bw'umwana ufite umuga bugerweho dore ibisabwa ni ibi ngibi dore ibyakagombye gukorwa ibyo rero mu by'ukuri HVP Gatagara izamo nk'aba expert muri ibyo bintu kugira ngo berekane ngo dore kugira ngo umwana kuko ufite ubumuga bw'ingingo cyangwa se afite ubumuga bwo mu mutwe dore kugira ngo abashe kugera kuri bwa burezi ibyo byakabaye bisabwa byakabaye byuzuzwa aho rero niho dufatanya tugafatanya mu buvugizi kugira ngo Minedic, REB, Minisante, RBC kugira ngo abo bose bumve bwa burenganzira bwa muntu by'umwihariko noneho banavuga bati se harasabwa iki kugira ngo koko tubashe gufatanya mu gukomeza kwa service abantu bafite ubumuga HVP Gatagara hano igikondo tugerageza kwita kuri service zishoboka abo bantu bakeneye kubona zirimo iz'ubuvuzi nk'uko twabivuze tugitangira hari physiotherapy hari orthopedi hari occupational therapy hari clinical psychology hari serivisi nyinshi zihabwa abantu bafite ubumuga ku buryo tugerageza kuzibagezaho nk'uko bikwiriye tugatekereza no ku ishuri ry'abantu bafite ubumuga bwo mu mutwe ariko imbogamizi duhura nazo ni nyinshi cyane ku buryo bitugora kugera ku ntego yacu ko tubyifuza reka dutange nk'ingero zimwe na zimwe z'ibyo duhura nabyo bitugora tugiye nko mu buvuzi ubona ko ibikoresho dukoresha kuvura abafite ubumuga ari ibikoresho bihenda kandi bitaboneka mu buryo bworoshye hano mu gihugu cyacu ni ibikoresho bigurwa akenshi mu bihugu byo hanze ku buryo usanga igiciro cyabyo kongeraho ikiguzi cy'urugendo bigera ku muturage cyangwa se ku murwayi igiciro cyamaze kuba kirekire muraza kubibona tugera aho dusura abarwayi aho tubafashiriza harimo insimburangingo zigura hejuru y'ibihumbi 600 700 cyangwa se 800 turage nk'umurwayi wivuriza mu bugororangingo muri physiotherapy ukeneye kuza aha ngaha inshuro eshatu mu cyumweru buri inshuro uko yivuje atanga hafi 500 cyangwa se birenga kandi azivuza imyaka myinshi imyaka 2-3 imyaka 4 bitewe n'ikibazo afite ubona ko ayo mafaranga umurwayi atapfa kuyabona icyo rero kijyanye n'ikiguzi cya serivisi z'ubuvuzi dutanga ni kimwe mu mbogamizi nubwo mituweli do sante yagerageje gutanga igisubizo ariko ntabwo igisubizo cyabaye 100% kuko hari ibikorwa bimwe na bimwe bitarajya ku kiguzi mituweli yishyura bityo n'ubundi ugasanga abarwayi bakeneye serivisi z'ubuvuzi
bafite umugazi racyagoranye ari ikibazo cy'uko none izi serivisi zitaboneka ahantu hose bisaba ko umurwayi yaje kwivuza ahitamo kwerekeza aho ibyo serivisi ziri twabwa nka za Gatagara za Ririma za Gahini ntabwo ahantu hose umurwayi akeneye iyi serivisi ayihasanga bikagora abarwayi rero kubona izo serivisi hafi aho batuye kandi ari byakaba bibafasha izo ni ingero zo mu buvuzi naho nko mu burezi bana bafite ubwo mu mutwe nk'ikibazo cya transport kuvana abana iwabo bagera ku ishuri kuko ari abana batajye batigenza badafite n'ubushobozi n'imbaraga zo kuba bafata umuhanda ngo bagende ku ishuri bonyine iyo ni imbogamizi ikomeye wanibaza twende rakemuka ite ariko abayeho gufatanya n'inzego zitandukanye wende igisubizo cyaboneka ariko ni imbogamizi ikomeye ku miryango icya kabiri ibikoresho abana bakoresha biga ni ibikoresho nabyo bitoroshye kuboneka mu gihugu kubera ko ntabwo ari amashuri menshi ateye atyo ahari bigatuma nanone abarimu bagura ibikoresho by'ibanze mu kwigisha abana bakoresha mu burezi ikindi kibazo tubona ni ikibazo cy'integanyamasomo aho usanga kugeza uyu munsi karikiramu yakozwe itarashyirwa mu bikorwa mu mashuri bigatuma abarimu batabasha kwigisha neza nk'uko babyifuza kubera ko nta nzira bahuriyeho iteganijwe hari ibindi bibazo twavuga biri mu miryango imyumvire y'umuryango uko ababyeyi bafata uwo mwana uko umuryango ufata uwo mwana izo mbogamizi nazo zirahari n'uyu munsi ziracyagaragara nubwo atari nka mbere ariko bigaragara ko nanone uwo mwana adahabwa amahirwe ku ikubitiro nk'ay'abana badafite ubumuga bahabwa tukumva rero izo mbogamizi zagombye kuba ziganirwaho n'inzego zibishinzwe kugira ngo abana bafite ubumuga nabo bagire uburenganzira bwo kuvurwa bwo kwigishwa no kugira uburenganzira ku buzima busanzwe nk'ubw'abandi benegihugu dufite nk'ubw'abandi benegihugu babona binyuze mu mategeko ariho abubaha numva ari ibintu byo navuga nk'ubijyanye n'imbogamizi ni byiza ko tuvuga ko byo dufatanya na leta kuko idufasha byinshi hari mu bikorwa by'ubuvuzi abakozi deja uyu munsi abakozi bakora muri domaine yo kwa muganga leta ibitayo ikababonera imishahara abarimu leta irabahemba abakozi bacu bose bafite impamyabushobozi zabo leta irabahemba tubona cyane cyane nko mu burezi ariho leta yashyira imbaraga mu kubona ibyo bikoresho n'izo karikiramu zita ku bana bafite ubumuga ndetse no guteganya nyuma y'amasomo baherwa hano aho bazajya mu mashuri abanza tuzi ko umuntu yarangije ajya muri secondaire na kaminuza ariko bigaragara ko abana biga muri amashuri y'abafite ubumuga bwo mu mutwe iyo barangije porogaramu zanga nta handi berekeza bigatuma basubira nyine mu muryango bagasubira inyuma tukaba twifuza rero ko habaho guteganya uburyo abana bakomeza gufashwa bamaze kugera mu myaka yo hejuru ntabwo twasaba byinshi kuko iby'ingenzi birahari ahubwo twasaba ko bakomeza kubaho gufatanya kwa buri munsi kugira ngo n'ikibazo kivutse gishakirwe umuti abantu bicaranye murakoze.